Ready for that? I'm ready. Ah, ntabwo byabura. Yeah. Yeah. Why is it wagwan? Ah, there we go. Ah, let's go. Ni story time, reka twicare tuzibare. Apana izandabaga ngunda cyangwa bakame. Nkumbi Aline sana aririmbira itorero, acyambara amarumbiya utanabona ibibero. Nkumbiye Philip kera akiri umusore, ajya gusengera umukunzi mu barokore. Gusa ubu ni muze utarigeze umugore, ni mu muhagakoni, reka uyu musaza mupowe. Njya nkumbura Yago asohora Suwejo, yabaye hit ikinwa henshi mu matempo. Izayikurikiye zabigize zero na eri wazikoraga ubu yazisibye nk'ejo. Njya nkumbura P akatira Veronica ngo abonye umwana ukeye nka Bikira Mariya. Gusa ikibabaje Maji yarereye iniga hanze hanjye numva ngo karashika. It's a story time, reka twivugire bro. Njya nkumbura agapfizi atariyongoza ijipo. Nkumbuye Yanga na za nkumi z'inyakariro, nkumbuye na Jay yantoje gukunda umurimo. Rafya Tuff Gang barara ku ikarito, bagipusha inyonga street bibera ghetto. Ku myaka 7 y'amavuko numva amaganya, hari mfite amakuru no mu ijuru nikabaka. Njya nkumbura Kiyovu igitwara ibikombe. Yego sha. Njya nkumbura Melody akiba mu bukode, social media zitaravubura inote, tukibyina izi mpara muzika ikirana loge. Ni story time, reka ngaruke tuzibare, tuvuge byose, reka umuceri tuwumene. Nkumbuye Safi na Judite mu rukundo, nkumbuye karahanyuze apani y'imisundo. Nkumbuye kera pasiteri atarya ibyana, atiyoberanya, atajya apfa gukora ibyaha, agifite agakiza agikorera Imana. Gusa aho bigeze nta muryango adakomanga. Ah, abapadiri nibo bari gupusha ganja, yanakuritura akabona ifaranga. Mu mihana bagiye bahafite abana bafasha buri nkumi iyo babonye iri gusamba se bagasa bakaryana. I just wanna say buri saha bakora ibyaha bakabishinja abakoboyi ku mihanda, bugacya bajya imbere kwigisha iyobokamana. Ah, nkumbuye kera sheha adakozwe iby'ingurube, atanywa ifege, atajyanywa no ku gasembuye. Gusuba ingurube bari kuzirya beruye. Data we, iduniya ndabona irimbutse. Abarokore birirwa banywa rikoro, bafite kime mu guteza imbere Skol, ngo kunywa nyinshi bamenye ko ari cyo cyaha, ngo ariko usomye gake ntabwo byababaza Imana. Ndashaka kumenya The Black na twa duhigo, ndashaka kumenya amajina y'amafirigo. Next time nzagaruka nkomerezaho story z'ababire benshi, nazo nzazivugaho. Young Zaki. Yeah.